icyambere ndonya gushimanya kwa president republika muri cyo gihe yafashe icyemezo cyo kumpagarika byagateganya mu nshingano yari yaramaze kubora intara arongera arasuzuma arakurikirana abona harimo amakosa nakoze ariko akabona ko ibyo bitakwica akazi yari yaranshinze afata icyemezo we asubiza mu nshingano zo kuba gavana Ni Gatabazi Jean Marie Vianney wahoze ari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu mu Rwanda. Ni izina riremereye kandi rizwi cyane muri politiki y'inaha kuko mu bihe bitandukanye yagiye avugwaho ibintu byinshi bitandukanye byatumye agaruka mu matwi y'abanyarwanda kenshi byaba byiza cyangwa ibibi. Urugero rwa hafi aha kuva kuwa kabiri w'iki cyumweru narabyumvise yavugwaga muri ya nkuru imaze iminsi iri guca ibintu y'ibirori byiswe y'imikoro ry'umutware w'abakono. Unyumve neza mu kiganiro cy'umunsi ntago ngiye kugaruka kuri inkuru y'abakono ahubwo ngiye kugaruka kuri Gatabazi Jean Marie Vianney ubwe ubundi uyu ni muntu ki ni umugabo ufite amateka atangaje n'urugendo rwihariye ukwe muri politike kuko yinjiyemo mu buryo busa n'ubumukwiririye nigeze na rimwe naryama byibura ngarote yabaye umunyapolitike icyo kintu kitabaga muri gahunda ze kuko uyu yari yarirunda umurebe burundu mu buhinzi bwese ariwo mwuga akora ariko yaje kwisanga muri politike kuva mu nteko ishinga amategeko yabaye mu myaka isaga 14 ahavagirwa guverineri w'intara y'amajyaruguru nyuma yaho aza kugirwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu umwanya umushyize ku gasongero kuruta ibindi byose yagezeho ari muri guverinoma mu mirimo ye muri guverinoma yakoze akazi ke neza cyane ariko kandi nk'umuntu yanagiye arangwa n'amakosa amwe n'amwe nawe ubwe yiyemerera yanatumye rimwe na rimwe anahagarikwa ku mirimo ye kuko nk'ubwo yigeze guhagarikwa ku mwanya wa guverineri ariko nyuma yo gusaba imbabazi umukuru w'igihugu yaje kuzihabwa asubizwa mu nshingano ze ndetse nyuma yaho azamurwa mu ntera ariko yagizwe minisitiri nyine ni ibintu n'ubu agishimira umukuru w'igihugu nk'umuntu waciye muri ibyo bihe byo kubazwaho bitagenze neza kuri we ngo ku muyobozi yabazwa inshingano ze ngo nta gitangaza kirimo na gato kuko ngo iyo mu kazi k'igihugu ntabwo uri mu nzu yawe ukoreramo ibyo ushaka ntawe kugenzura Gatabazi yamenyekanye nk'umuyobozi mwiza uba hafi cyane y'abaturage ndetse akamugabo sabana cyane ndetse wirekura ni byinshi byavuzwe kuri Gatabazi ariko se uretse ibyo nkubwiye hari ikindi umuziho uyu mugabo mu by'ukuri ni muntu ki akantu ku kandi ku mateka y'ubuzima bwe bwose kuva avutse nibyo tugiye kugarukaho ngo ahikaze kuri Rwanda Today nitwa Oscar dushime Ikaze nanone mu kiganiro cyacu kandi cyanyu Gatabazi Jean Marie Vianney yavutse ku itariki ya 18 z'ukwa 8 mu 1968 niba wumva imibare neza ubwo urumva ko afite imyaka 55 y'amavuko yavukiye mu Karange mu karere ka Gicumbi mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda amashuri abanza yayigiye kuri Murindi Primary School mu gihe yisumbuye yayize muri EAV Kabutare ishuri riherereye mu karere ka Huye naho ntacyabaye yakomeje amashuri ye ku rwego rwa kaminuza araminuza abiniti koko afite bachelor's degree muri business administration yakuye muri kaminuza y'ubumenyi n'ikoranabuhanga ya Kigali Kigali Institute of Science and Technology KIST mu magambo y'impine afite kandi master's degree muri strategic management yakuye muri kaminuza ya Mount Kenya naho ibyo bidahagije yakoze amasomo yisumbuye advanced courses ku micungire y'ibiza n'itumanaho rusange muri kaminuza ya Tsinghua mu Bushinwa hari muri 2011 ndetse yanakoze amasomo yo ku rwego rwo hejuru mu byitwa health promotion muri kaminuza y'u Rwanda nabwo hari muri 2011 twese tuzi Gatabazi nk'umunyapolitike umwe mu bakomeye banageze ku gasongero kuva kuko umudepite winjiye mu nteko ahagarariye urubyiruko nyuma y'imyaka isaga 14 avamo agirwa guverineri w'intara y'Amajyaruguru aho nyuma yaje kuva agirwa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu umugabo utararose na rimwe kuza umunyapolitike umuhanga mu buhinzi wari waranabwihebeye yaje guhinduka tumunyapolitike twese tuzi uyu munsi mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru The New Times mwaka 2015 umunyamakuru yaramubajije ati niki cyagusunikiye mu kwinjira muri politike mu gusubiza iki kibazo Gatabazi ubwe yarasubije ati nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 inzozi zanjye kwari ukubaka igihugu gihindutse ubuyobozi bwacyo buzana uburinganire mu baturage
nashaka kubona abaturage bishimira uburenganzira bwo kureshya. Numvise mfite ubushake bwo kwinjira muri politiki kugira ngo mbashe guhagarira abaturage bagenzi banjye, kandi nishimiye ko bashimye imbaraga zanjye. Igitekerezo nagikuye kuri Perezida Kagame mu mwirwaruhame ze, gikura kandi kuri nyakwigendera Deogratias Kayumba na nyakwigendera Inyumba Loisia bangiriye inama, kimwe n'abandi banyamuryango ba FPR banshyizemo ikinyabupfura gukora cyane n'ubushake. Nk'umuhanga mu by'ubuhinzi wari warahari igice kinini cy'ubuzima bwe uwo mwuga, imigambi ya Jean Marie Vianney Gatabazi yayo gukurikira iyo nzira y'ubuhinzi. Muri gahunda ze k'umunyapolitike agakora politike nabyarimo rwose. None ni gute yisanze ahantu? Wikipedia ivuga ko kuva mu 1990 kugeza mu 1993 Gatabazi yari umuyobozi ushinzwe serivisi z'ubuhinzi mu cyahoze ari komine Cyongo na komine Kiyombe, ubu ni mu ntara y'Amajyaruguru, hari muri gahunda ya DRB ya kabiri. Nk'uko yari yarabyigiye mu Bushinwa, yaje kugirwa ushinzwe itumanaho no guteza imbere ubuzima mu kigo cy'igihugu cy'ubuzima RBC kuva muri 2010 kugeza muri 2013. Uretse izo nshingano, Gatabazi yatangiye kumenyekana cyane ubwo ari intumwa ya rubanda mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda, umutwe w'abadepite ku itike ishyaka rya FPR Inkotanyi. Iyi ni imirimo yakoze imyaka 14 yose kugeza ubwo mu mwaka 2017 yagirwaga guverineri w'intara y'Amajyaruguru. Mbere yuko ngera ku yindi myanya ikomeye yicayeho muri guverinoma irimo n'uherukaho kuba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, reka maze nkubwire urugendo rw'imyaka 14 yose mu nteko. N'ubundi rifashishije inyandiko z'ikinyamakuru The New Times ubwo cyongeraga kuganira nawe muri 2017. Byose byatangijwe n'ibikorwa bye by'ubukorerabushake ndetse n'uburyo agaragaraga kenshi mu bikorwa byahuzaga imbaga nyamwinshi nk'umusore wakoraga cyane mu mujyi avukiyemo wa Byumba, akorana kenshi n'urubyiruko, abahinzi borozi ndetse by'umwihariko n'abahinzi b'icyayi, kongeraho kugira uruhare runini muri siporo. Ibi byatumye buhoro buhoro yinjira mu buyobozi kugeza abaye vice perezida w'inama y'igihugu y'urubyiruko National Youth Council. Ibintu byaje no kumuharurira inzira yamwerekeje mu Nteko Ishinga Amategeko. Mu gihe ari umudepite icyarimwe yabifatanyaga no kwiga kaminuza, hanyuma yaje kubona impamyabumenyi y'icyiciro cya gatatu cya kaminuza Masters. Nyuma y'imyaka 14 ari mu nteko, Gatabazi yavuye muri imirimo muri 2017 ubwo yagirwaga guverineri w'intara y'Amajyaruguru, hari ku itariki 30 z'ukwezi kwa 8 2017. Gusa ariko nubwo ari umuyobozi mwiza umunyamurava mu myanya itandukanye Gatabazi yagiye ahabwa muri guverinoma, hari aho bitagenze neza ndetse hamwe bikarangira hagaritswe. Urugero rwa hafi n'urwo umwanya wa guverineri y'intara y'Amajyaruguru, hanyuma yaje guhagarikwa kuri uyu mwanya hari ku itariki ya 25 Gicurasi 2022. Nyuma y'iryo tangazo nibwo uyu Gatabazi yanditse kuri Twitter ye amagambo yuzuyemo gusaba imbabazi Perezida Paul Kagame ndetse anamushimira kubw'icyizere yamugiriye akamuha inshingano. Nk'uko tuzi twese, Perezida Paul Kagame nk'umubyeyi yaje kumva gutakamba kwa Gatabazi, amuha imbabazi ndetse we anamugarura mu kazi, icyongeyeho amuzamura mu ntera amuvana kuri guverineri amugira minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, hari ku itariki ya 15 z'ukwa gatatu muri 2021. Gusa ariko uyu mwanya nawo ntiyaje kuwurambaho, kuko mwaka wari ugiye gukurikiraho Gatabazi yari agiye kwirukanwaho. Ku itariki ya 10 Ugushyingo 2022, ibitangazamakuru byose byabyutse byandika inkuru ivuga ko Perezida Kagame yakuye Gatabazi ku mwanya wa minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. Ni umwanya yakuweho amusimbuza Musabyimana Jean Claude. Gatabazi yari yagiye kuri uyu mwanya mu kwezi kwa gatatu kwa 2021 avuye ku mwanya wa guverineri w'intara y'Amajyaruguru. Icyo gihe yari yasimbuye Profeseri Shyaka Anastase. Mbere yaho nari nakubwiye ko yari umudepite. Urwo ni rwo rugendo rwa Gatabazi Jean Marie Vianney muri politike no muri guverinoma y'u Rwanda kugeza ubu. Ni umugabo amateka atazibagirwa, gusa kugeza ubu yari amaze igihe nta kazi kazwi afite muri leta, ibintu byanatumaga atumvikana cyane mu bitangazamakuru. Mu buzima busanzwe Gatabazi ni umugabo wubatse, akaba afite umugore ndetse Imana yanabahaye umugisha w'urubyaro kuko ubu tuvugana afite abana bane. Mu bindi wamenya kuri Gatabazi kandi ni uko buriya ngo yizerera mu gukritikwa cyangwa se kunengwa ibitagenda neza, kuko ngo bimufasha gutera indi ntambwe yigana imbere bigatuma akora neza kurushaho. Ngayo nguko ngibyo ibya Gatabazi Jean Marie Vianney wahoze ari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. Ni byinshi wari ukwiye kumumenyaho, ariko kandi niba wadukurikiye neza wasobanukiwe.
wakoze gukurikira Rwanda Today. Uyu ni umusozo w'ikiganiro. Nitwa Oscar Dushime. Nawe ubutaha Imana ibarinde.